ariko nyine nagize ikibazo cyo kubura umuntu uzampa impyiko kuko ni ibintu bigoye cyane kugira ngo ubone umuntu yemera kuvuga ati ngiye nemeye kuguha ubuzima bwanjye biragoye n'abavandimwe ndabafite ariko byarabananiye kandi bamwe turanahuje n'amaraso ariko baratinye pe. So guys, ngira ngo nanjye n'abashinzwe ijambo this guy is sick. Nongere kubyo navuze reka mbisubire Damura ararwaye. When you see this, iyi ni imiti Damura ariho ntabwo ari ibikarito. Guys, iyi ni imiti Damura ariho. When you see that, abanyarwanda bemera bakunda ukuri. So murabona kano kantu cameraman bereke neza kano kantu gafasheho karatiti hano havibura. Ndashaka uzuminge cyane brother, reka abanyarwanda barebe bayita dialyse. Aha ni fistile, aha nta kintu gihari bayita fistile. Fata hano gato ya wumva ihangane please ukoreho abanyarwanda bamenye ngo yo not ihangane please I beg. Wabyumishije donc no kuvuga ngo aha ngaha niho bayungura amaraso yanjye kuko impyiko zanjye zikora completely zombi uwo zarapfuye. No kuvuga ngo ibyo nyoye byose akantu kose ngejeje kuba nanywa aba amazi abicyayi abamata byose sokera muri aka kadomo. No kuvuga ni nkaho navuga ngo niho nihagarikira. Jya bavuze ngo Damura arwaye sida ya muzeje ndavana ha na sida nigeze bara nanjye narabiteke ndamubaza namukanda barumbwiza kuri kwimana urayisi Damura ngamwe atuva bro niyo witegereza mbe kwa muganga nzakwereka. Patient will cover air ticket and other non-medical expenses as well as medical treatment after transplantation as per attached commitment later. Dr. Ngamije Daniel, Minister of Health. I see now. When we're talking about this, it's proof, guys. No kuvuga ngo urabona no kuvuga ngo aha ngaha leta y'u Rwanda yemeye kutujyana kudukorera indura y'impyiko uyu mugenzi wanjye nyine niwe tuzajyana impyiko ye none leta y'u Rwanda yemeye kutwishyurira ariko bavuga ko tugomba kwishakira transport tike n'ibizadutunga. Niyo mpamvu wenda niyo nabati inkunga turacyakeneye. Nabonye nta muhibihumbi y'ishana ngo hari icyo byamumara aruko bari bazi ko nta bushobozi wari kuzabona then RDF yemera kwishurira. Ubu no kuvuga ngo ubu kugeza no munota iyi miti yose mubona yigurirwa na commission de mobilisation. Ni nabo bankoresha dialyse buri cyumweru wanyishije ubigeze muri magana. Kina gikozo kiravuga hagati aho ngaho. Rwanda nitwa Mutamba Juliet mbari kumwe na Kiambaza ndeke meze neza muraho neza. Yes mwibutse ko ukeneye ibikoresho byiza bya electronique n'ahandi hantu wajya uretse muri IT zone muri Shike umuryango wa E041 muri floor ya mbere. Murabona rero duhuje abagabo babiri hano ni karibu cyane. Star kumwe na Nario kumwe na Damur bahuriye muri Rugamba series. Mwibutsa ko ari filme ica kuri YouTube urandikamo Rugamba series hanyuma uyirebe. Ni filme ifite message nziza z'ubuzima busanzwe iri mu byamamare byinshi bitandukanye. Geraho nawe uraza kumbwira thank me later. Nario ni karibu. Murakoze cyane. Yishimiye kongera kugaruka kuri TBT YouTube channel. TBT Rwanda. It's okay. Rwanda, Yeah. I know. There are a lot of TBTs in Okay, TBT Rwanda. Bisoba n'iki? Truth be told. Ukuri Kuvugwe. That's good. All right, ndabashuje cyane kandi bahaye ikaze ku kiganiro cy'uyu munsi. Ikiganiro cy'uyu munsi nekereza ko it's an inspiration kandi kiranababaje cyane. So bakitege. Harimo ibyiza harimo n'ibibi. So ibyinshi cyane harimo Damuru harimo Rugamba harimo ngewe igihe turi buvuge uyu munsi. Hagati aho ngaho urabona ko ndi smart cyane. Hey, you look good. Very. Niba bandi bakwambitse Nibyo bishene. Yeah. ubyambatse nande Umuringa is my cousin. Umuringa. Yeah, Umuringa style. Kwambike neza. Baherereye n'abakobwa bagira imyenda yabo. Muringa turi kumwe hano. Definitely. I know. So nako sasa is my mukorera he namundaza muzamumere interview yi. Ntabwo atubwira mukorera se. Muzamumere interview yi. Nino hasi KBC. Uti? KBC. Mukorera KBC.
dukorera he ni KBC hapana Kigali bus service I know Kigali business center center muri nuza shano babihenze ariko nyine nakunda ariko biranigaragaza of course no mushiningo magomenda come on goma sometimes goma garagaza it's cool yeah like you see so hari izi ni shati ubundi zambarwa n'aba PK okay birumvikana mfite business y'imyenda ako uranabirwa by the way ntago ari kuvuga ngo nukwambaye umwenda mwiza burya umwenda biterwa n'uwambaye Imana ishimwe ntabyo narinze Imana se niyo ukunda ariko you guys mwagiye bavuga ngo mushobora Julieta Sante okay Julieta Sante I'm sorry kandi okay fine no it's okay fine abantu bashaka kubona bavuga ngo hari abavuga bati bira byanjye star ntago bikubera ko wamberwa n'amakoti n'amagenda iziki oya njye mbona byose bikubera gutya njyewe ntacyo ndabona muri yambaye suit what's this oh sorry aravuga complete suit yeah it is in here ntabyo nzi ariko njye ntacyo wakambara mbone kitakubera nushaka uzajya wambara iki boxer okay reka twinjire mu kiganiro baho karagaciyemo bon twagira ngo tubanze Damour umeze neza bimeze neza n'umurwayi nyine muraho tubasanze mu rugo siko nta sound mufite irahari ntugire ikibazo mwatwambitse nyine gukina muri rugamba kwandika sound mbazi ko bayikize hejuru cyane n'ubundi kuri munsi kuri miranzira iragukurikiye nzi ko tutaratangira sure oya twatangiye Damour tugusanze mu rugo tuje gusura tugenda nayo ushize twakoye ikiganiro na Nario asa nk'umeshoninzemo by'uburwayi bwawe avuga ati Damour abantu benshi bazi ko atarwaye abantu benshi bazi ko yari abantu amafaranga gusa kandi Damour aracyarwaye ibiseriye wenda mbere ko twinjira kuri icyo kintu tuzi ko ufite gahunda yo kujya kwivuza mu Buhinde uzagenda ryari ubundi ikintu cyari cyararindije kujyayo narwaye impyiko muri 2018 urumva mu myaka itatu irashize ariko nyine nagize ikibazo cyo kubura umuntu uzampa impyiko kuko ni ibintu bigoye cyane kugira ngo ubone umuntu wemera kuvuga ati ngiye nemeye kubwo ubuzima bwanjye biragoye n'abavandimwe ndabafite ariko byarabananiye kandi bamwe turanahuje n'amaraso ariko baratinye pe so guys ngira ngo nanjye n'abashinzwe ijambo this guy is sick nongere kubyo navuze reka mbisubire Damour ararwaye when you see this iyi ni imiti Damour ariho ntago ari ibikarito guys iyi ni imiti Damour ariho when you see that abanyarwanda bemera bakunda ukuri so hari byabaye cyagihe ndabisubiye bavuga ko Damour atarwaye wena ushobora gutekereza ngo ibi ni ibikarito biri hano Damour arambwira ati ntabwo nkeneye kubivuga ati mbabara nari abantu baranyanze banakarije icyizere cyo navuga cyose ntabwo nzongera kuvuga ngo abanyarwanda banyuve ati simbasaba inkunga nambwa ya Damour si bose ngo niko ari babi hari abagira neza bazagufasha nubwo ubonye impyiko ariko se nuva hariya mu Buhinde ntabwo ukeneye kongera kubaho ahubwo se zabaho guteka ngiye kubaza cost zo kubaho hari yes imiti ni myinshi abanyarwanda ese uruhuye no bivanga imiti reka tuwe tuyikure reka abanyarwanda bayirebe abanyarwanda ari abantu batabyumva reba imiti ngiyi my friend kamera iharebe imiti ngiyi Damour buri kwezi umwe ibinini buri kwezi mu binini 580 tumaze imyaka 3 umwe ibinini 580 buri kwezi so urabona ko iyi ibi ni imiti nimugire ikibazo turayipanga neza ako rifuza kugira ngo abanyarwanda bari ko Damour babaye this guy is suffering but abantu baraceceka bakarenzaho ibi ni papuro akana umushinge abantu nabyo bije kingana gute bongera amaraso mbafite tune nuko twashize yitwa acrose bayita iron ko muranditseho acrose n'indi nayo ni ubundi bwoko bw'imiti nabwo guys nyamwe murabona Damour abanyarwanda n'abantu bose bari hanze agakuru kamwe karasohotse ndasaba ba Decat bakasuku mwese mugaruke the guy is seriously sick please icyo mwamutwerera cyose Imana izabaha umugisha ahubwo wenda nari ndashaka kugira ngo
mutubwire byagenze gute kugira ngo abantu batakarize icyizere Damour. nyine ahantu havutse ikibazo urabona hari abantu bankoreye kugira ngo ikibazo kivuke ni umuntu wankoreye kampeni bwa mbere witwa Christian mutangira kurwara nyine noneho mbonye amafaranga bashaka ngo tuyagabane byanze ahita mpimbira inkuru nyine agenda avuga ngo sinarwaye nabeshya abanyarwanda abinyujije kuri YouTube channel kuri internet abantu bumva uburyo butandukanye bahita babyuriraho nyine bavuga ngo narabeshye ngo naguze amamodoka ngo nagize ne wari waguze imodoka se koko reka n'umuntu warawanije kujya njyana kwa muganga yitwa Korode nanabisobanuye narabisobanuye inshuro nyinshi ahantu no hari n'ibindi bintu byaje bivuga ngo Damour amafaranga bamuhaye o kugira ngo ayivuzemo yaragiye akodesha inzu nziza kwerwa rongora ubundi oya Damour urase nabishobora Damour baravuga bwa mbere ukibigikunda tuvugisha ukuri donc nyirwara bwa mbere nabaga mu gashamburete ntabwo kangana n'inosa noneho maje nyine mbonye inkunga ndavuga reka nimuke njyana hano nabona ashaka kuza kunsura ndimuka Gikondo kandi barenze ko impamvu yabiteye ari uko bari bazi ko nta bushobozi wari kuzabona then RDF yemera kwishurira ubu kuvuga ngo ubu kugeza uno munota iyi miti yose mubona nigurirwa na komisiyo de mobilisation ni nabo bankoresha dialyse buri cyumweru banyishyira mu bigeze muri magana kinagikozo kiravuga hagati aho ngaho babyerekana murabona kano kantu cameraman bereke neza kano kantu gafasheho karatiti hano havibura ndashaka uzuminge cyane brother reka abanyarwanda barebe yabayita dialyse aha ni fistile aha nta kintu gihari fata hano gato yawumva ihangane please ukoreho abanyarwanda bamenye ngo yo not ihangane please I beg wabyumishije donc no kuvuga ngo aha ngaha niho bayungura amaraso yanjye kuko impyiko za nyiri zikora completely zombi uwo zarapfuye no kuvuga ngo ibyo nyoye byose akantu kose ngejeje kuba nanywa aba amazi abicyayi abamata byose sokera muri aka kadomo no kuvuga ni nkaho navuga ngo niho nihagarikira bisohokera ni mashini nayo ibikura muri ntabwo byapfa kwivanamo bacomekamo inshinge hano na hano bakatsa imashini igakurura hano amaraso mazima akagaruka yinjiramo hano ni ibintu kandi ibintu bihenze cyane guca muri iyo mashini 120 umunsi umwe kandi ncamo gatatu mu komisiyo de mobilisation ibyishyuye imyaka ibiri yose nuvuga ngo ihagarika gatatu mu cyumweru reka tuyifate muri urwo rugero kandi nabwo akihagarikira ku kuboko uri kubyumva aha ngaha nabwo bibaye ngombwa kwa mucuruzi kandi nabwo iyo dialyse ntabwo ushobora kuyigumaho igihe kirekire hari igihe bigera nyine bikanga kuko ibiri gukuramo ibintu byinshi mu buzima ubu rero ku bintu bimeze kugeza no mu minota situwasiyo imeze nagize imana iramfasha nyohereza umumarayika ntabwo ari umumarayika ni umuntu wemera kuma impyiko bamukorera ama examen ibizami byano birahari bamufashe actually na ama examen ibizami byo mu dona wanjye murebemo cyereka abanyarwanda yitwa Nkunda bagira batware Jean Dadier Nkunda batware Jean Dadier utuje ni pesere amazina ye Nkunda batware ndabona ibintu byose muhuje turahuje ibi nabyo ni ibizami byanjye bamfashe so hano bafashe umugabo mu kirubanza iyi ni report medicale bayohereje muri minisante yemeza ko ndwaye kandi ngomba wabona impyiko yakozwe n'akanama k'abaganga bakuru ba Faisal babyemeza hari ikintu mbonye hano kizami cya HIV bita nibuka abantu bigeze kuvuga ngo Damour arwaye byaravutse kandi dore ngibi negative babereke reba muri kamera babirebe pe bavuga ngo ni sida ngo umuzengereje kwesha abanyarwanda ngo ni nta burwayi namwe mfite kandi ngibi kizami sibye na sida actually usibye n'abandi nanjye narabitekereje usibye na ndi imbere hano narayimubajije ibi ni ibizami bya ni report medicale ya Faisal iyi ni report medicale ya CHK bose bamufashe ma examen kandi bose negative kandi nano bapima sida gusa bagupima hepatite B hepatite C diabete indwara zose zaronda mu maraso barazigupima zose ni negative so guys ubundi barwaye industry kuvuga hano ibintu bifite proof kuva muri Ministry of Health urabona ibintu bizame bya CHK iyi ni by'iramutima Nkunda batware ndabibonye nawe ni negative ibizame byo ni negative ibyanjye dore ibyanjye bya CHK muri imitaro umuti wa sida bari kureba hari ibindi negative kuri se kuri nose dore ngiro kwa CHK n'amatariki abari mujye mureba
states jya bari bavuze ngo damura rwaye sida ngo yamuzengereje ndavuga nta sida nigeze nanjye narabitekereje ndamubaza namukanda bahora mbwiza ukuri kw'Imana urwaye sida ndamwana atuva bro niyo witegereza mbe kwa muganga nzakwereka mfite n'iby'ikanombe mfite niyo wakwibeshya ntabwo abadogiteri bakwibeshya nuko ariko ngo wagize imana ubona wa muntu nagize imana nyine mbona umudona mufana iki sugo ngo ni imana yamumaye ariko dupfana nawe arahari ahubwo muje mu masaha meza yaje kunsura ni inshuti yanjye twabaye inshuti yabaye nk'umuvandimwe so Danduti twatuvuye gukina filime ngwino hano abantu bagushaka gusuhuza bitamanukana na damu asuko wakora kuko gukubitaho nabi ntago byumva we ntabwo mba numva reka n'umubiri umeze nk'ibisanzwe ngwino wicara nta kintu kicara hano hari igipapuro cye kivuye muri Ministry of Health Chairman of Medical Referral Board King Faisal Rwanda. Dear sir, medical assistance for Mr. Damur Selemani. Reference is made to the Medical Referral Board meeting report date March 3, 2022 concerning the case of Mr. Damur Selemani. The Ministry of Health has no objection for the patient to be referred abroad for kidney transplant under MRB funds. The patient will cover air ticket. azishurira The patient will cover air ticket and other non-medical expenses as well as medical treatment after transplantation as per attached commitment later. Dr. Ngamije Daniel, Minister of Health. I see when we're talking about this, it's proof, guys. ni ukuvuga ngo urabona ni ukuvuga ngo ahangaha leta y'u Rwanda yemeye kutujyana kudukorera indura ry'impyiko uyu mugenzi wanjye nyine niwe tuzajyana bamwe impyiko ye none leta y'u Rwanda yemeye kutwishyurira ariko bavuga ko tugomba kwishakira transport tike n'ibizadutunga niyo mpamvu wenda niyo navuga ati inkunga turacyakeneye nabonye nta muhimbi y'ijana ngo hari icyo byamumarira ntabwo Adamu I will hope ariko buryo twaherepinga twebwe abantu dukinana muri rugamba series bose bazamufasha abakobwa bose n'ababosi bose n'abasore bose ntabwo tuza niyo twagerageza gute ntabwo abona amafaranga azabarisha amafaranga azabitaho bagarutse ariko Banyarwanda ese Damu ufite nuza konte muri wahita gute GoFundMe bya byose bari barayikoze nyine bisharaza n'induru ari uwo mutipe wayigukoreye oya ntabwo ariwe n'abantu bari bayinkoreye buhanze nyine no ariko ikuriho ubwo byose sinzi ntabwo ngiye ntabwo wabyukongera kereka ubwo wengeye ukabitangira muri ibyo kuko abantu benshi basigaye banga gutanga amafaranga yabo direct kuko avuga ati ntawamenya ariko iyo ari Damuru wafite konti ya GoFundMe kandi adashaka ko n'abantu bamumenya benshi ntabwo bashaka ko bamenyekana ngo wafashije nk'umuntu ubizi kubifungura ariko n'ubundi mu Rwanda ntabwo wabikora ni umuntu uri hanze ubigufasha ubwo umugira neza nyine uri iyo ngiyo nabibona Imana wumva yashobora kumukora dekati no if you can nureba ikiganiro Banyarwanda nibibageraho muzagakate reka dufashe umuvandimwe na wangijana murindi today it's Damur. Who knows tomorrow? Reka twakire rero uyu marayika wa Damuru Imana yamwoherereje ni karibu cyane kuri Marayika Rwanda. He's innocent. Murakoze ndabashimiye amakarero. Witwa nde amazina yawe? Amazina yanjye ni Nkundabatware Jean Dodier. Inkuru ya Damuru wayimenye gute kugira ngo ufate umwanzuro kuvuga ngo nemeye kumuha impyiko wabikuye he kugira ngo ufate no mutima? Ya inkuru ya Damuru nayibonye kuri YouTube. Njya nkunda gusoma ibinyamakuru nagiye kuri YouTube. Ngiye gusacinga bisanzwe. Nsangaho umuntu witwa Damuru ukeneye ubufasha. Ariko ubufasha yabusabaga Abanyarwanda ntabwo yabusabaga umuntu ku giti cyangwa umunyamahanga. Ya rero njyewe nk'umunyarwanda kandi ugira umutima utabara nkurikije aho igihugu cyacu cyavuye kirango 94 nta muntu utazi ibintu byabaye muri iki gihugu cyacu. Habaye jenoside yakorewe ya umuntu utari ufite umutima utabara ntabwo yagombaga kujya mu gisirikare ngo atabare u Rwanda. Hari benshi bagiye barumenera amaraso icyo gihe
atari uko afitemo umuvandimwe ahubwo ari ukuvuga ati reka nanjye nitangire u Rwanda ndebe ko ibiri kuba byahagarara. Rero ni muri urwo rwego naratekereje ndavuga ngenda mu muhanda inshuro nyinshi, akenshi nkasanga abantu bapfuye bishwe na agisida, nanjye wenda hari izo nagiye ndokoka kenshi, ndavuga ibyo byose ndi umuntu usenga cyane, ndavuga ntabwo umuntu azi indwara izamwica iyo ariyo, nta nubwo uzi niko izakwica. Ibyo abantu bishuka bavuga ngo ugiye gusina umuntu ngo urugingo cyangwa uzi niba uzapfa ejo, uzi ikizakwica? Reka nibyo twibeshe. Rero namaze gusacinga mbonye mwene data afite ikibazo cy'impyiko, numva ngize umutima wo kuba namufasha. Ariko mbere y'ibyo narabanje mbitekerezaho, ndangije ndasenga mbwira Imana, Mana niba ubona bikwiriye ko giye natabara uyu muntu kuko genda mu mutima wanjye wamutabara, okay, ukore gahunda zose aho nzajya hose nzasange duhuje. Ariko niba ubona utabishaka, uzajya ufite inzira nyinshi ucishamo ibintu, uzagira ute uzasanga bidashoboka. ubwo wenda mise nibaza uri umusore cyangwa urubatse? Oya ntabwo ndi umusore ariko ntabwo nubatse, ndi umugarisoperi, benshi bajya batinya kubivuga. Umugarisoperi mfite umwana w'imyaka 10. Ariko ufite famiye byanze bikunze, ufite abantu mukomoka? Wenda naje kugira ibyago, mama yapfuye 9/4, dadi wanjye yapfuye 2/7, ka data yari yaradusigiye yapfuye 2012. Ndiho ariko mfite abavandimwe tuvukana. Icyo nashaka kubaza, nyuma yo gufata uwo mwanzuro uvuga uti noneho ngiye gutanga urukingo rwanjye, abavandimwe za nshuti za hafi ntabwo bakubwiye ati kandi wasaze? Nta muntu nagishije inama. Umuntu umwe w'umuganga w'inshuti yanjye w'umudogiteri, akorera muri Gakenyane two ku bitaro by'Inembe. Iyo nahamagaye ndamubaza ese ko numva hari umuntu ushaka guha impyiko, nyuma yo gutanga impyiko cyangwa se umuntu atanze impyiko, umubiri we hari ikintu gihindukaho cyangwa se hari muvoma zimwe z'umubiri zidakora? Arambwira ati oya, iby'impyiko imwe yakora n'ibindi yabikora, ariko hari ibintu bagutegeka utagomba gushyira mu mubiri washyiragamo, example nk'inzoga n'ibindi bishobora kwangiza umubiri. Ndavuga n'ubundi nari nsanzwe ntazinywa, hari n'itabi sinari nsanzwe ndinywa, n'umunyu mwinshi sinari nsanzwe nkurya. Tuba nta mpamvu yo kumufasha umuvandimwe. Rero umuntu umwe twaganiriye kuri ikibazo ni mubyara wanjye, ndamubwira ngiye gufasha umuntu gutya, arambwira ati rwose ndumva wamufasha nta kibazo, upfa kubyiyumvamo. Bintera imbaraga kandi kuba nzi neza yuko umuntu atazi igihe azapfira n'ikizamwica. Ushobora gutanga impyiko ukicwa n'umutima, ushobora gutanga impyiko ukicwa na agisida. Ikizakwica naho uzagwa Imana niyo ibibizi. Icyo ni cyo cyanteye imbaraga zo kuba nafasha mwene data nk'umunyarwanda, mwene data dusangiye Imana imwe. Nibyo. Damuru, nyuma yaho rero yuko mumenyanye yemeye kuguha impyiko, ubu musigaye mwibanira cyangwa no kubisura? Yaba yansuye ariko njye numva twanabana. Wabyakiriye gute ku mutima wawe nyuma yuko abavandimwe bawe, abo muziranye, baba inshuti zawe mwakinanye, bose nta n'umwe byibura uvuze uti reka ngerageze ndebe niba duhuje na Damuru muhe? Hari mushiki wanjye wari babigerageje, n'ubu mfite ibisubizo bya hano bigaragara ko twe duhuje amaraso, tuvukana bwa gatatu, yitwa Tunda ariko yiga muri kaminuza. Ariko nyine yahise agira ubwoba, ngo baramutegwa ngo ntuzabyara n'iki ahita abivamo aransobanurira ngo ngiye bambwiye ngo ukora ko ntarabyara n'umugore ngo sinabona impyiko, ariko nyine no kubeshya niyo umukobwa atanga impyiko urabyara, n'abantu benshi bazitanze babyara pe, kandi hari benshi byagiye bibaho. Wenda reka tujye twihutisha tugana no ku musozo, ariko ndashaka kugira ngo umbwire byibura ubwo ari transport izagutwara, ari byo muzakenera, ukoze nka totali urabona ikeneye amafaranga angahe Damuru? Ni nka miliyoni 8. Kubera ko bisaba kujya muri hoteli zamara nk'amezi 3
kandi muri babiri turi babiri ubwo hari tike yawe reka tubishyire en detail tike yawe yo kugenda no kugaruka na tike y'uyu muvandimwe wemewe w'impyiko kugenda no kugaruka na visa no kurya ubwo twagezeyo harimo aho kuba mu mezi 3 mu gihe cy'amezi 3 ku mibereho kurya no kunywa ariko imiti yose kijyanye no kwivuza byose biri kuri kino gipapuro leta yemeye kubikora byose vuga ngo no kubaho imibereho naho gutura n'amatike so ari ikintu abantu bambiranye inzo mbere hari amafaranga ari bampaye ni inkunga mbese ya mbere ariko ugeranije n'ingihe ndwaye n'igihe maze imyaka 3 ndwaye ntabwo amafaranga miliyoni 8 waba ukizifite kuko nishyura inzu ndarya bari baraguhaye miliyoni 5 baramuhaye miliyoni 8 mu nkunga ya mbere nyine bari bagize bateye induru ngo narariye meze gute ariko nkurikije uburyo nari narwaye cyane icyo gihe ntabwo nari meze gutya nahoraga no mu bitaro nayo narabizi uyu mwaka nibwo ngize agahenge ubundi nahoraga mu bitaro nifuza nyine ibintu byinshi aya mafaranga yose nari narabonye mu nkunga mbere yamfashe muri imyaka 3 ishize niyo yarambeshejeho nshobora kuba mbasha kuba narwara nta kazi na kamwe nakora ngo sinshobora guhagarara amasaha 2 mpita mbyimba ibirenge cyangwa se nkabura umwuka ikindi gikurikira akurikira Damour kugira ngo hari umunyarwanda uri hariya hanze utabyumva avuga ati ibyo twabonye badekate bagufasha gukora foundation bikongera kakwihinduka kandi abagufashaga kongera ngo wababaje ibyo bintu bifite uburyo byaje cyane umuntu yababwiye ako kantu bari kunsobanura cyane ko abanyarwanda bakeneye kumenya ese byagiye kuba bimeze gute njye nababwiye ibyo nzi kandi birahura n'ibyabo Damour usobanura abanyarwanda hariya uriya mutipe yakubonye ku gatabi abona ahantu mwicaye hari n'inzoga n'akavideo kara trending ngo Damour ntabwo arwaye ngo baranywa inzoga aramwitabi biriya video yafashe niyo muri filime yafashe ntabwo ari zawe ntabwo yazifashe gutya live nuko barabyeditinze sinzi nimba barabonye iriya video yakize kuri YouTube ntabwo amajwi yarajyanye n'ibyo bari bashyizeho kunuza kuri video nibyo beditinze nkuko wafata filime indi kunywa itabi urazi ko editing ziba mu studio bagiye bediting utunagiye nkina ndi kunywa amatabi utundi ndi kunywa amayoga baraduhuza nyine bagenda bahuza n'amajwi nimba ari umuntu wiganye ijwi ryanjye ariko nta nubwo byari bihuye n'ijwi ryanjye babishyira kuri YouTube y'abaturage ntabwo bari kumenya ko bitandukanye ko ibintu byagiye kuri internet ntabwo abantu bashobora kubitandukanya naranabisobanuye ko ari editing bakoze ntabwo byari ukuri bisobanura byonyine ino mitingwa iyi ngiyi y'umuvuduko iyi ni umuvuduko w'amaraso hamwe n'iyi ngiyi nawe urarwaye se Damour umuntu wese urwaye impyiko warwaye umuvuduko w'amaraso ni nawe wanteye umuvuduko impyiko hypertension niyo yanteye impyiko kuko impyiko zigira ikizitera wabonye ko mu bisubizo byose byo kwa muganga nta wundi burwayi mfite amaraso njye ni mazima 100% nta n'indi ndwara nigeze ndwara kuva nabaho ariko ikibazo cya hypertension nyine aricyo inywesha imiti y'umuhondo reba n'iy'umutuku yose ni kugira ngo umuvuduko ugabanuke nibura ugume ku kigero cyiza hanyuma ni iki byose ni umuvuduko ibitandukanye nyine iyi ni umuvuduko ni umuvuduko iyi niyo y'impyiko iyi ngiyi y'umutuku iyi ni impyiko n'imituku n'iyi niyo y'impyiko zinashinze iyi nayo ni umuvuduko ngo ari cyuma kutubwira ukuntu umuntu atanga iyo miti ngo amwe ntabwo ushobora kunywa imiti y'umuvuduko gutyo urwaye hypertension unywa itabi cyangwa unywa inzoga ngo ntabwo waba ushaka gukira kuko umuvuduko inzoga zizamura umuvuduko n'itabi rizamura umuvuduko ibyo ni ikintu kigaragara ko bambeshyiraga ariko ntabwo babura n'abantu ariko nashaka kumenya wenda wagiranye ikibazo no Christian kuko rero wagutangije campaign hanyuma abandi basitari bagiye bazamo abandi basitari Asiya nta kintu namubereminga kuko nta kintu ugeze kiramvuga Ma Esperance yarahubutse kuko Ma Esperance ari bo bantu bagiye kunkora campaign Asiya na Esperance bajyaga kunkora campaign mu ruhengeri bakaza amafaranga kuko bari bazi ikibazo cyane ndi ngeze kubona ivuga yuko nabo bashaka kubaho ku mafaranga
nyine bose bapfuye inda nini nta kintu burya abantu ubundi kuntu byagenze iyo bankoreye kampeni ntiyaresa bakazana udufaranga duke umuntu watumye mbona amafaranga ari Dekate noneho babonye kuntu ndi kuko Dekate amafaranga nabonaga yari yatangazaga kunuza kuri Instagram ati Damuntu tumaje kubona 5,000,000 nyamuneka mwongere mugerageze mushyire indi miliyoni ejo akavuga ati zageze kuri 6 ejo noneho bareba ko bankora kampeni akazana utwo 1,100 nangaye baravuga ati Damuntu yaribonye none ko tugenda duye ku mafaranga noneho baje banegosiye bati tugomba kudodora abanyamafaranga hari bari baramaje no kumenya ko noneho komisiyo de mobilisation yemeye kumfasha baravuga ati amafaranga agiye kuyirira katumwataka duye kuko yabonye ubundi bufasha ndavuga renge ntaga amafaranga nayabaho ko ngenda rwaye undi sari kumenya yahande mu byukuri bari guhanduka abo ngabo nyine bamvuze kuri YouTube ndavuga ntago nyabaho ngiye ko ndarwaye amafaranga yo kwivuza ntabwo nyaba no kwifashisha mu buzima none bavuga ati uwo ngo Christian yari yarakaye cyane ati ngenda ndagutanga ndakunatanga reka tuvuge no kuri yanzu wimukiyemo watubwiye ko wavuye muri chambrette ukajya mu nzu nziza wayishyuraga icyo gihe nyine kuko nari nyafite pe nari nyibana mfite amafaranga nta ntebe nagiraga nibona amafaranga nagiraga naguze tuno dutebe ira televiziyo nsanzwe nyifiteyo ndimuka nyine njya kuba igikondara kwa Rujugiro hariya mu nzu nziza harimo amakaro harimo na toilette mu nzu n'urwaye nyine no ku bantu heza niyo urwaye ntabwo wemere ko ahantu mwese muzi umuntu urwaye abakeneye ku bantu heza hari isuku ngo nahise nimukira kwa Rujugiro n'impamvu naje ahangana uko amafaranga yashize navuga ni ko amafaranga ashirikanye mu nzi nkana n'ubushobozi bwanjye buryo ubuzima ahubwo si ubwo ubushobozi bwawe bwo wenda uretse gukina filime amafaranga ya filime twese turayazi turakina ntabwo ari amafaranga yakwishyurira aba ari ikibazo rwose ntabwo ari amafaranga yakwishyura inzu ngo akugaburire akwambike agufashe muri ubu kurse bwa hato na hato wagiye kwa muganga wagarutse wagiye nyine icyamfashije niyo nkunga nyine bampaye n'ubundi none se yarashize none ko yashize ahubwo ndibaza nyine ubuzima noneho ubugisigaye no kumwirukana mu buzima no gusavayivinga nyine mbaho muri struggle cyeza avuga gahamagara inshuti ze gusa ikijyanye n'ubuvuzi cyo cyarakemutse barasigaye ubundi buryo ubuzima bwo kubaho kuba nakwishyura inzu kuba kurya nk'ibyo ngibyo ubuzima busanzwe nta biryo wandikiwe cyangwa ibyo nta nubwo ndya ibintu byose bibaza ngaho sinemere kurya inyama sinemere kurya ibishyimbo ubu ni ukuvuga ni ukurya amashaza umuceri akawunga n'amakaroni gusa mu mboga ugomba kurya amashaza bwiyonyine reka tuvugishe ukuri ikiro cy'amashaza kigeze ku cyane ku cyarindwaho cyarivuga cyane ni ubwo twebwe ni icy'umunani njye navugaga mu batembereza ntabwo navugaga muri supermarket abatembereza babona kangahe 2 abatembereza babona kangahe ni 2,000 ni ukuvuga ngo Damuru ntiyarya ibishyimbo ariko dodo wazirya ni amashu amashu n'amashu twa greens turi soft twatuma adakomera muri digestive system yiwe kwakomeye kandi agakenera long time n'ibintu bituma na potassium nyine bitarimo potassium bitamusaba gupusha umubiri bitarimo imyunyu myinshi imyunyu gugu ibintu birimo imyunyu ntabwo byemere kubirya inyama ahubwo se ngaho cyo kurya ukuntu bihenze tugakurikiza wenda mu kubana muri rugamba akavuga ati Damuru yongeye yagarutse abanyarwandakazi sinema yacu ntabwo iragera ku rwego rwatunga umuntu tuvugisha ukuri chere kuri producer tujya gukina wenda nabivuge iyo twagiye gukina nka gutya twagiye kuri shooting iyo urangije gukina nka 10,000 10,000 kandi ubwo ushaka gukina rimwe mu cyumweru subu mbicumu byagutunga mu cyumweru yega niyo wakinamo kabiri kuramo transport yakuzanye kuramo transport uri mugitegeremo muri aya mafaranga kuramo ubwitekere n'utaha there is nothing in that amafaranga barimo pe abanyarwanda bikore muvuga naba bakina mu mafilime akasi za Seburi kogo za City Med muvuga ngo nabakire ngo bakire muri televiziyo ntago barenzayo rwose kugira ngo usabite ngo abanyarwanda bagomba kwikora ibintu cyo vanga cyangwa no gukunda umwuga nyine ukavuga uti ko nabigiyemo bino bintu mbikunze impano yanjye reka mbikora ariko kubijyanye n'amafaranga ntabwo byatunga umuntu kandi nongewe imbere nararwara nakora akazi k'imbaraga nakoreshaga amaboko nari bahuza ubuse nawo bonsa barakoranye kuri Demira barakorana nawe ari bonsa uyu ngo yari MC yari mu bonsa yari MC basera kamana bagaseka ntabwo wambesha dawe yakoranaga n'abagenzi nuko muzamukira uziko muzamukira nta kibazo akaboko karakomeye ntabwo mba ndi kubabara
twe twarakoranye kera cyane Damu ariko ubu ngubu nta kintu nemerewe gukora nta kazi na kamwe nemerewe gukora uzi ko Damu adashobora kwirukanka buriya wapi nta nubwo nava n'amaguru mugera aratuvuga ntabwo ushobora kumubwira ngo kwiruka hano byonyine kuvuga ngo iyo urwaye na impyiko hariya tuvuye ugomba guteka ni ukuvuga ngo ibintu byose nywa biba biri kujya kubihaha ntabwo bijya mu mpyiko ni ukuvuga rero niyo mpamvu nk'ubu iyo maze nk'icyumweru nagiye kuri dialyse mpita mbura umwuka nkahita njya mu bitaro nkajya muri oxygen kuko ibihaha biba byuzuyeho amazi bakagomba kubikamura rero Damu kwihagarika nabyumvisha ariko si ushaka ibikomeye byo nta kibazo byo nta kibazo ntawe bihuriye ibikomeye ni iki gukora ukituma urumva byo nta kibazo yarigeze kuravuga ibikomeye ngaho ni mune gufura imyenda ntabwo yabasha gufura kubera akaboko oya yari kuvuga ibyo bajyanye n'imibonano ibijyanye n'imibonano byo ntabwo nabishobora irasaba rega energy ese wakora imibonano guturwaye nta santi ubundi niyo urwaye impyiko ntabwo ugira santima sinakubwiye ntabwo nawe bishoboka ntabwo bishoboka umaze imyaka 3 izina ry'Imana naranabyibagiwe kandi mbona abakobwa baza no kunsura hano bakanancokoza ariko nkategereza ko byakweguka wapi oya ntuzanabigerage sinanabikora yo gusa abashyitsi bo ndababona abakobwa ariko naribaza urwaye kamera imyaka 3 to be utabasha gufura to be honest tuvugishe mbese ko ngiye kumara umwaka ariko nyine iyo uvuye mu buhinde birakira kuri njya n'uvayo bizagenda bigabanya tuwongera ukabona urumari reka wenda tuduse nk'abasoza ikiganiro cyacu dufata umwanzuro abantu bafata ikinari njyewe ikintu nasakaga abanyarwanda bafate abanyarwanda nimurebe ibingibi biraho mufate ukuri biriya byabaye ntibibahagarike ya neza yanyu mufite wabugira neza bw'ubuntu bw'Imana yabahaye abafite ububasha akazi bari yo hanze amadolari 50 hari icyo yafasha ibigihumbi ari cyo cyafasha abantu bari abanyarwanda muri hano mu Rwanda mpuzidamuru muri cinema mostly cinema nyarwanda Asia na timu yawe Seburikoko na timu yawe Clapton Kibonke na timu yawe Bahavu na timu yawe niba adakina muri filime yawe ntabwo bivuze kutamufasha sibyo ariko mufate nk'umwakiteri wacu ngo bavuga ngo umukinnyi w'Amavubi yagize ikibazo runaka siporo yose mu rusange mu Rwanda imwirukaho so filime nyarwanda tugomba natwe kwigira mukigira mukajya iki agaseke kanyu k'abakinnyi ba filime mukajya mushyira amafaranga ibibazo nk'ibi bije kuri Damu ejo ntabwo tuzi umukinnyi ukurikira you understand ntabwo tubiteganya ariko kubera Imana mukorere mwikoreremo ikindi nabasaba cyanyuma Damu akeneye ubufasha bwanyu nyamuneka mureke twongere tumuhaguruke tumukorere campaign y'ubuzima burya ari bubeho ndetse nabasaba aba YouTubers bari iyo ngiyo mugakate mugaheyago mugakate mugahisimbi mugakate mugahereze extra large mugakate mugahereza n'ama YouTube menshi cyane muzi hano mu Rwanda ari gutwika bizi please let's share this ndabizi ko Damu azakira kandi akagaruka kandi uyu mugabo tumushimire cyane uyu mugabo ni intwari bro wenda shaka ngushimire cyane je ntabwo ni muri deal ubona amafaranga nyarye na Damu fuck that shit ariko man kubera je nkunda Imana cyane I love God no mu Kristo kubera Imana uyu mugabo ni umukristo igitekerezo wagize kugeza abantu nk'abo kwisi ukuri kw'Imana bameze gute bagenda bitanga muri ubu buryo Imana ibaho umugisha bari iyo mwese mwakoze ibi mwatanze impyiko mwatanze amaso mwakoze iki mwatanze amafaranga keep it up guys ndagushimira cyane n'umuryango wawe kandi ko warabitekerejeho mwakoze cyane ibintu ko waraje kwitajya kuri Damu suko wowe umutima wawe wavuze uti reka njye kurya amafaranga na Damu guys nagara amafaranga pe Damu ararwaye mureba hano mureke tumusupportinge ibindi Imana nibizi dushimire mwebwe TBT kandi yo muba ntago mwari kugaruka you guys you so ufite umutima mwiza keep it up kandi God is going to bless you subscribers abazaba benshi amafaranga yiyongere hallelujah mu izina rya Yesu amen so yaboneka mu sharing kano kantu aho mugeze hose nimubikore kubera Damu cyangwa ngo nari yaje kwitwaza sympathy no we am a humanitarian guy mfite umutima ugira imbabazi ngiye murabizi abanzi abatabizi it's okay bafite negative namwe Yesu abagirire neza but reka dufashe Damu dushimire cyane leta yabigizemo uruhare abasirikare babigizemo uruhare ibi birabonetse
nicyo cya mbere by'ingenzi but after bakeneye kurya kuba Damuri yari yarakigeze yaragize isoni niyo mpamvu ngewe ndi hano bari abantu kujya gukora ubuvugizi uriya muntu yari amemukiye cyane yatumye abantu bankuraho amaboko kandi mu by'ukuri nararenganaga urebye ariko nabuze ukuntu bigenza narisobanuye nahita ubicaro ntagiyeho njyewe impamvu mfasha nabisobanura ariko ndamwe impamvu mfasha njyewe Damuri kandi nari mfite abantu benshi bari kumfasha benshi ku buryo ndibuka iriya nkuru isohoka ari amafaranga muri gurupe yabaga mu Bwongereza by'abantu bari bangeneye kumpa amapawundi 3,000 ariko nyine wabo nyirankuru leta y'abikasti urumva ni so Damuri yumvishije ageze ipfunwe muri we avuga ati how can I go in front of those people nambwa Damuri kuvuga ntacyo byamara you need guhagurukira bino bintu wakora ubuvugizi umuntu wese muzahaguruka ntago bazamwizera njye ntago mbabeshya ndi umunyamakuru I know how to analyze and see ibintu bibeshya I did this kugira mukorera ubuvugizi turebe ikintu cyashoboka iyo bitakuzura anything can be appreciated kandi uzamuherekeze ku kibuga cy'indege ari kugena n'uyu muvandimwe okay none mutabyemera ko bwa Damuru ese uyu mugabo arabeshya uyu mugabo byari kuvuga ari guteka imitwe ese mutabyemera leta murabeshya ese umugabo arabeshya ministre agashyiraho ukuboko ibi ni ibintu bya papiri so guys let's wake up tugire umutima ufasha nibyo ngibyo njye nashaka kugira ngo mbagezeho n'abandi ba YouTubers batandukanye we need them guys nje ahantu nagira ikibazo ikintu cyatumye abantu bankura amaboko uwatangaje inkuru bwa mbere yo kunsebya yavuze ko ngewe nabeshya abanyarwanda ntarwaye nshaka kurira amafaranga ese n'indi wabitangaje ni inkuru bita ngo nimba ari icyazo icyazo wani icyazo ni ikinyamakuru cy'abana nagifunze kitakibaho icyazo baragifunze wani icyazo cyari ikinyamakuru icyazo yari newspaper banditse yabanditse kuri YouTube barafite ikinyamakuru cya YouTube ngo ntago narwaye ngo nabeshya abanyarwanda rero kugira ngo umuntu uyibereye muri Amerika cyangwa uyibereye muri Australia aze ko analyze yumva ikintu nk'icyo ngicyo ko umuntu yamubeshya akaba aratanze nk'amafaranga yahawe umuntu uzi ko arwaye akumva ko ari imitwe yatetse kugira ngo uzabimukuremo biragoye ndibuka icyo gihe ariko nyine hari abantu kubw'amahirwe batangiye kunyumva hari abantu batangiye kubona ko ndwaye kubera ko narabisobanuye abanyamakuru mwe bakabaramfasha nyine abantu n'abagifite umutima mwiza kandi bagifite umutima wo kuba bafasha umuntu hagati aho ngaho katubashimire kuri ibi niba ari ikintu washaka kuvuga brother say something about this kandi ufite umutima ukomeye kandi bizagenda neza muzagaruka neza mu izina rya Yesu sura umuntu usenga turashaka gusoza n'isengesho arasenga amen kiri ikintu wavuga deni ikintu navuga nuko nasaba abantu bose kujya bagira umutima utabara ko ugira neza ejo ukayisanga imbere atari nawe bishobora kugirirwa no ku muvandimwe wawe cyangwa ku rubyaro rwawe rero intego nihaye cyangwa se umugambi mfise wo kugira neza ntabwo ari ikintu nicuza ko hari amagambo aboneka muri Bible muri Yesaya 58 amagambo avuga utagiriye mwene se ineza ngo yumve ko niba hari abantu bajya gusenga bakiriza ubusa kwiriza ubusa Imana ibishaka ni ugufasha mugenzi wawe ukabohora imbohe kubohora imbohe rero ni ugukiza umuntu urwaye ubishoboye rero njye ntabwo nicuza na n'iyi saha ndacyafi uko waba usa kose ntabwo waza ngo mpagarike ngo uvuge ngo bizagenda gutya na gutya oya ejo sahanjye ejo nahimana icyo nasaba rero ni uko buri wese yakumva ko nta nyungu ngamije kuri Damuru nta nyungu ngamije ku banyarwanda ngende gukora nk'umuntu ukorera Imana kandi Imana izabikweramo umugisha brother murakoze cyane umwana wawe hari tumusuhuze kandi tumufurize ibyiza hanyuma ngira ngo tibita hasigaye n'ahantu tugiye gusenga ariko mbere ko dusenga reka mbwira abanyarwanda bose niba kwa kundi bavuga ngo Toma yemeraga kubwo ibyo yiboneye Thomas byibura ndizera yuko niba wari ucishidikanya kuri Damuru ibintu wabibonye wabonye izi mpapuro ntago minister yajya gusinya ku bintu
bidasobanutse oya icyo nababwira ni uko niba koko wumva mu mutima wawe hari room yo gufasha Damuru bikore utitaye ku magambo yatambutse social media murazizi nshobora kubyuka mu gitondo bavuga ngo Nario yasaze abantu 1000 bagahita bemera ko Nario yasaze bitewe na social media so afite urugendo uzagenda ku tariki ntabwo baraduha itariki turacyari gukora ibindi bikurikiyeho hari izindi porosedire nyine zikenewe aragomba kubanza kubona amafaranga kugira ngo babahereze date na visa turayigura na pasiporo ni ukwishyura nazo zirahenze tubonye nk'utugura pasiporo cyangwa viza byaba ari amahirwe twari tubishaka urumva ni pasiporo z'abantu babiri ni viza ebyiri ni ukuvuga ngo ikintu kiri gutuma Damuru ikintu kiri gutuma Damuru atarimo kugira ngo bajye kumuhereza impyiko ni uko nta bushobozi buhari kandi yari yatinye kubivuga bitewe n'ukuntu isura ye yari isigaye imeze muri rubanda rero guys murabizi ko tibiting tujya tubatengwa ntitwabatuburira ari umuntu w'umutuburano ntabwo twakirwa dufata urugendo rwose ngo tuzanga niba wumva ufite umutima niba ukeneye ko Damuru Imana yakoze ibitangaza abona umuntu umuhereza impyiko nawe washyira itafari ku buzima bwa Damuru kandi ubibuye umunsi ukazasarura ejo wenda Damuru ntazakwitura neza umugirira ariko Imana yo mu ijuru izi uko izabigenza kugira ngo ikwiture ndabashimiye rero nshimiye cyane Nario wakoze cyane kugaragaza umutima umwana mwiza nyewe mu gihe gito yamaze nkumenye nabonye uri imfura thank you so much oya ntabwo ari byo kubeshya kuko nta nyungu afite muri ibi bintu ntaki yakaba ari mu kazi ke yakaba ari mu bindi ariko yaravuze ati reka tujye kwa Damuru tujye kumusura tumukorere ubuvugizi isura yihinduke muri sosiyete ndagushimiye nshimiye umugabo wemeye gutanga impyiko ye Imana igumugisha kandi izakwitura ibyo ukoze ibikwitura inshuro 7 nshimiye na Damuru wemeye kuvugana natwe akatwereka ibintu bimwe na bimwe bari private akatubwira ibintu bimwe na bimwe atagombye kubwira itangazamakuru ariko kugira ngo abanyarwanda bagire gute bamwizere bongere bamugarure icyizere rero niba utemezwa n'iki kiganiro ku izina ry'Imana sinzi kizakwemeza ndabashimiye rero mwese God bless you turi kumwe tuza gushyira nimero za Damuru niba utaraboreye kuri Damuru ntuzagire icyo umufasha ni Damuru niwe turi bishyiraho nimero ye nta nyungu tubifitemo nimwe nta n'igice Damuru ni inkwaka n'igise sinanabishobora cyekora sinibana tuza gushyira nimero ye niba ushaka kumuvugisha niba ushaka kumenya izindi wenda procedure turaguhereza nimero ye ushobora no kuba ari umuntu mu Buhinde uriyo ufite na hotel akavuga ati jewe niyemeje kuzabacumbikira ashobora kuba afite ubushobozi akavuga ati mfite hotel runaka dukorana nzagira gute cyangwa se mbaguriye tike cyangwa se mbaguriye visa rero turaguha nimero za Damuru hanyuma muzamwihamagarire muvugane murakoze cyane twagomba gusoza dusenga tugiye gusenga tuzibagirwa Imana dusengera tunasabe ariko ari nk'ikintu njya nibaza buriya sometimes buriya Imana sinzi ko utuntu bari bubibone Rwanda ya niya leta birumvikana nta kuntu nka Rwanda ya buriya abantu bashobora kuvuga bati tubahaye amatike hari n'abandi ndetse kubisabye batabyanga ntekereza ko Rwanda ya nuko utabona uburyo bwo kubabyasaba ko nta muntu ubuzi ntekereza ko Rwanda ya itike ebyiri z'abantu ntabwo zahombye igihugu nyaboneka umuntu uri muri Rwanda ya ufitemo ububasha mushobora kuvugana bari abayobozi bari hariya muri Rwanda ya please ngiye nanjye muzamvugishe kuri Instagram yanjye wenda mcnario20 and then abantu bose bakora muri Rwanda ya niyo gufite umutima woroshye ufasha ukumva ushobora kurumirirwa umuntu please ndabasabye muri buryo ki hari abantu bafite n'amatike y'indege bafite ugasanga nk'ingendo zabo zaranze ariko akabona arajya kugura iki muri China cyangwa muri Amerika harafunze iyo itike wayigura hano ukayihereza uyu nguyu akayibonaho amafaranga akagenda abantu bafite amatiketi yabo ari aho ngaho so niba uyifite nawe please do something otherwise kadushimire Imana reka tugushime Imana yacu wowe waremye isi n'ijuru n'ibiyirimo byose ni ukuri ugasoza uri mu muntu ntabwo wahagaritse imirimo yawe n'isaha uracyakora kugeza ubwo wohereje umwana wawe Yesu Kristo ngo aze kudupfira akadupfira turi abanyabyaha ibi byose byabayeho kubw'icyaha Satani yaramanukiye umuntu afite umujinya mwinshi ariko turagushima kubw'amaraso umwana wawe yatanze kugira ngo tubashe gukizwa izina ryawe rihabwe icyubahiro wa mubyeyi rero Mana ishobora byose turi ahangaha ku bwawe wahuje abatari kuzamenyana
kubw'igitambo cya Yesu Kristo tuziranye ahangaha gutya kubera ijambo ryawe, kubera ko uriho nk'Imana ikomeye. Turakwinginze Nyaguhora ku ngoma, dushyiremo imitima mishya, dukuremo imitima inangiye. Abakurikira iki kiganiro ari natwe turi ahangaha, Nyaguhora ku ngoma, uduhe umutima utabara kandi tudateze inyungu, Nyaguhora ku ngoma, kandi uduhe gutsinda ibishuko by'umwanzi Satani, Nyaguhora ku ngoma. Ubwo uzagaruka uje guhemba no guhana, buri wese azahemberwa ibyo yakoze. Ariko uko twicaye ahangaha nifuza ko twazicana mu bwami bwo mu ijoro. Uhire Nyaguhora ku ngoma abanyarwanda bakurikiye ikiganiro, kandi iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ukomeze kukiyoborera Nyaguhora ku ngoma. Ubuyobozi waduhaye ukomeze kubukoresha, maze uko bukeye n'uko bwije, kuko kubona ukuboko kwawe muri iki gihugu cyacu, ukubona urukundo hagati yacu, tujye turushaho gushima izina ryawe. Ntabwo twagutota mu magambo tuguhata, turakwinginze ngo bana natwe uko bukeye n'uko bwije, aho tugenda ibyo dukora byose tuyoborwe nawe, n'iteka ryose tubyambaje mu izina rya Yesu. Amen. Kira asima, mbona abantu bakira diabete, mbona abantu bakira kanseri. Ditanso de body in Holy God. Kwizera no kumenya ibyiringirwa, umuntu adashidikana ko bitazabura kuba. Uyu mugabo ampamagaye yumvise ikiganiro, arashaka gukira impyiko. Uhereye akakanya nohereje imitsi irwaye ndayivuye, udutsi dutoya n'utunini aho wababaraga. Uhereye none indwara izari zo zose zagutera, izikomoka iwabo wasoni wabo wanyuko, izikomoka mu bakurambere, izikomoka mu barozi, izikomoka mu bapfumu, izandura n'izindi. Uhereye none le passance guide livre des écoutants. Bukira ni nonaha, kubohoka ni nonaha mu izina rya Yesu. Amen. Nako kandi oya nako kandi nta wundi muti. Ibyo ni ibintu byanjye Imana yanyihiriye gukora ku muntu agakira kaboneka. Thank you. Muwende sinyigiye. Reka ukora